Injira tujye kunyereka aho urara, sibyo se? Oya, nibyo, ariko Oya, oya. Ariko se wajyaga kwifata gutyo, mwana? Wajyaga kwifata gutyo? I know if I can find my way out. I'm stuck in a prison of doubt. Serge, ko mwa igihe cyose wayiraye ku ibaba, igihe cyose wayiraye ku ibaba. Shahu, ubwo se ntakoze oya, ntakoze, ubwo nabaho gute sha? Sha, cyangwa sha hari ushaka kwemeza. Aya sha, cyangwa ni kabatoni. Inde kabatoni? Sha, reka nkureke ngumye n'icyaziriza, niba ndabona weho uje kunkuramo amakuru. Nzaba ndora ibyawe n'uriya mukobwa, nzaba ndora urukundo umukunda. Nta, nzaba ndora ibyuya. Ubwo biraba ibyuya bibaye amaraso se wantwariye? Udomo sha, ndumva umunsi waramutse nabi, ajye kwisarurira inyanya, ibyawe nzaba menye ibyawe. Yigo, ubundi kiba kibazanye niyo minwa yanyu, muje kumva no kumva ikintu. Se nanjye urampindutse kandi ko nari nzi ko uri inshuti yanjye, umpindutse ute? Ariko mwana, ngere no nkubwire. Kagira inkuru. Ntabwo ari ukuvuga nabi, mwana, n'amaraso y'ubusore aba ari kurya umuntu. Erega wowe uri inshuti yanjye, ndabizi kuva kera, kuva mu buto dukina biye, tujya kwivuruguta mu kiyaga urwo bakadukubita. Ahubwo niyo mpamvu utangiye kumbwira nabi nabi. Oya, uriya mukobwa man, nyine ni ibintu byinshi. Uriya mukobwa Nta ariko kintu uramukunda. nakubwira. Uriya nshuti yanjye. Nta kintu Kamubwire. nakubwira. Kubera ko uriya mukobwa umukunda, uzabimubwire. Nzabimubwira. Uzabimubwire, sibyo? Bive mu nzira, umaze kuba mukuru, urakuze twebwe, ariko nubwo ukuze ujya wibuka ko uri umukene. Njyewe aranabizi, nawe yarabimbwiye ahantu twari twicaye ku mazi, arabimbwiye. Mbese mama. Yee. Mbese mujya municarana? Ah, ni agakenza akanyamuneza mu iyi minsi usigaye ufite, ubyuka utema ijoro, ujya guhinga, ujya gutyaza imihoro. Ah, Rudomo, ndagukemanga. Usibye no kugira no kwicarana, naranamusuye n'iwabo. I don't know if I can find my way out. I'm stuck in a prison of doubt. In this time you shine, and everything is curling up tight. There's no room to breathe. Mwaramutse, ndabona muvuye kuvoma, abona kabatoni. Mwana, ko wazindutse, ariko ugira umurava pe! Imana ijye guha umugisha mu kazi ukora kose. Gira umurava pe, ukunda guhinga cyane. Ibi bigori ngiye guhinga menya bitazera, n'iri zuba rihari. Ntago bizera kuko mvuye gutambagira kiriya yopfo mu kabande. Iyo ugiye guhinga ubu ngubu sinzi ko bizera, mwana, ntago mbizi pe, ntago bizera. Nanjye ntabwo nizera neza ko bishobora kwera. Kabato, ko mbona se wananiwe, waretse nkagutwaza? Mbese umuntu nawe ntwaje uvuye kuvoma byakwitwa ngo iki? Umva, ariko se ubu koko urabona ngutwaje hari ikibazo cyaba gihari? Oya. Cyane uko uri kumwe na mama wawe. Wapi. Kabato, ndabona wabyanze rero, reka mbe ngiye, mubyeyi. Ngaho ugiye, mwana, wagenda ugerageze urebe ko byashoboka. Kabato, bye. I don't know if I can find my way. Kabato, siko nta muntu wanshimishije nkawe. Ngo nabibwirwa n'iki? Ego ko mu bakobwa bose b'inaha inaha nta mukobwa nabonye witonda nkawe. Ese wabibonye hehe? Uzi n'ikindi? Ndifuza yuko ngewe wazantegera umugore, urumva, ukazambyarira n'abapetarika. Nta kibazo, uzaze kwibwira ababyeyi. Yego, nzabikora nkagira Nabo ikibazo. barabyishimira. Ubuse kari akazi kawe kagutunga? Kari akazi? Ubu se ibihumbi. 2 nkorera, ubu ntago nazajya ngenda nkazanamo n'ibiro 2 by'umuceri cyangwa n'ibiro 2 by'amateke n'ibijumba. Ewe chéri, nta kibazo, cya mbere ni urukundo, tuzafatanya twese kandi bizashoboka. Ewe data we, uzi ni ukuri ko Imana, ibi bintu ni byiza cyane, ni byiza. Ndabizi tuzagira urugo rwiza. Yego. Dufatanye. Umva, tuzafatanya kandi tuzabigeraho. Ingo pe. Aba bantu ubona bose bafite bino bintu, ibisambu, urabona nyine tuba twageze no ku mazi, urumva? Erega bahereye ku bintu bikeya bagera kuri byinshi. Yego. Ubwo natwe tuzagira tugere ahantu Ni nako bimeze. tuzishimira twembi. I don't know if I can find my way out. I'm stuck in a prison of doubt. In this time. Mwiriwe, mwiriwe. Twari twaje kubasura. Niweho? Njyewe. Mukomere cyane. Amakuru yanyu? Amakuru ni meza. Muratuzindutse, reka nkuzanire agatebe. Ariko nibyo, kazana rwose, nanjye mba nicayeho hano. Reka nkuzanire agatebe. Oya, nibyo, reka aho ngaho mvuna amaguru rwose. Ni amahoro? Mama se yagiye? Mama yagiye ino ruguru, hari umuntu uri kureba. Yego. Si wowe waje ukicara? Mbe nicaye tujye tuganira. Mwari mumeze mute? Twe tumeze neza cyane. Ndabona ntacyo mubaye. Cyane pe. Nakurangaranye pe. Ngo gute? Reka nzi. Nakiri mucyo akanyota. Ariko rwose mba nkubwira, ndagukunda nanjye Nawe buriya. ndagukunda cyane. Sawa sawa. Narikuzaniye n'amafunguro ngukoreho. Ariko se ibigori se byeze he? Nawe bireze, nta kibazo. Yego. Ariko reka nkubwire, ibintu nkorera ubuse nabona undi muntu wabinkorera? Erega nta kibazo, ndagukunda. Gusomaho nanjye, reka mbe bino bigori nzaniye mbe mbirya. Oya, burya aba wica umwaku. Ariko reka nkubwire, ibigori Inaha biraryoshye. bireze rega. Noneho wajya ureba twa tugori tworoshye tumwe nkunda nyine nk'umuntu. Noneho rero njyewe ikintu ndi kubona ku bana aho byumva ni iby'aka kanya. Urakoze cyane. Mbese mama wawe yanyarukiye he? Mama agiye hano hirya gato, ariko arahita agaruka, ntabwo aratinda. Nuko nagira ngo asange byibuze umaze kwicara icyaka. Hano hafi, hano hafi? Nagiye hano ruguru inyuma y'urugo, hari umuturanyi agiye kureba. Ubu ntabwo ari buze vuba? Ariko hashize nk'isaha agiye, ariko buraraza nko mu ma saa 6. Njyewe rero nkurikije ukuntu nkunda ibigori n'agatamatama nyine. Akira, wongera usoma ahubwo. Ariko njye ikintu ndi kubona cyo, uyu munsi rwose ni umunsi mwiza kuza ukanyakiriza ibigori, ukanyakiriza n'aka kantu karanaryoshye pe. Yewe, urahombye kubera ko usanze nyakubahwa adahari. Kandi ni byiza. Byiza gute kandi bari kumusubiza? Ni byiza, nibwo twakisanzura. Isanzura gute? Nibwo twakisanzura neza, kubera ko ibyo nakubwira adahari, urumva, ntabwo ari ibyo nakubwira ahari. Ibihe? Wanyuremo make. Make kari karyoshye pe, ntabwo namva nta kintu ujya umpa ngo mbure kumva kiryoshye. Ariko Ujya unanyegera. Oya, oya. Ariko ujya unyegera. Oya. Ese kuba wiyongera icara, ongera ube Banza wicaye. mushyiremo akandi kantu. Yego se. Unkurikiye. Aya, ariko si igihe ikibazo. Injira tujye kunyereka aho urara, si byose. Oya, hirya, ariko se wajyaga kwifata gutyo mwana, wajyaga kwifata gutyo. I'm stuck and I'm prisoner of doubt.